Reka nongere mbasuhuze, inshuti bakunzi ba MC Rubangukana Bigwi. Nk'ibisanzwe rero, murabizi ko ndi agati gaturi ku muriro ka karutica umugambi wemeje guhiga nkesa, ndi igikanu cy'imfizi, nkaba rukwaya rw'inkwaya, rusakarana inkubito, nyir'ingoma icumu ricumbikira abacumbitsi, ariko nanone rubanguza ntambara, icumu ritagungiraho ruremye urwo nibambuye, ndi igikaka ruguna rurirambera. Umva se, ndi inyamibwa y'ubufundu, ngendana ijabo ku ijanja, banyita rudatinya mwene nta bwoba. Muri aho, ariko ndabasuhuje, rubangukana bigwi rwanyu niko ye murizihiwe. Dore imitago iba yibiritse ari uruhumbirajana, tutumvana impumeko. Dore iminsi iba igiye ari myinshi, tutabasha kugira gutya ngo duhure, tutabasha kugira gutya ngo tuganire koko byimbitse, bishyire kera. Iminsi rero yari ishize ari myinshi, ariko reka mbanze mbonereho nshimire abantu mwamaze gukora subscribe, abantu mwamaze gukora gushyiraho comment, ndetse n'abantu mukomeje gusharinga ibiganiro dukorana, ndetse by'umwihariko nshimira abantu mukomeje kumva ibisigo byiza cyane mba nagiye mbahereza. Ndetse ubwo tunahise tureba ko ese ibi bisigo hari inama byaba bisigira bamwe muri twebwe, byaba ari ibintu byiza cyane. Yego rero, njye n'ubundi nk'ibisanzwe ndi MC Rubangukana Bigwi. Gahunda yo murabizi neza ko ni imwe gusa, ni ya yindi igira iti: "Umuco nyarwanda ukomeze kwanda, ukomeze kwagagaza, ndetse kandi ukomeze no kugaba amashami." Yego rero, njye mbikunda kubi rero. Buriya iyo muri mumugira muti: "Rubangukana Bigwi, noneho ibiganiro uri kuduhereza biratunyura, ibisigo uri kuduhereza biri kudukora ku mutima," nanjye mba numva ari izindi mbaraga zikomeye, mba numva ari iyindi nkunga ikomeye muri kumpereza. Ndetse niyo icyo gisigo kimaze kugera hanze, nkabona muri kugenda mukora subscribe, abandi mugenda mumpereza ibitekerezo byanyu, ibyo binkora ku mutima. Reka mfate uyu mwanya mbashimire, mbashimire kandi byimazeyo. Muraba agaciro kandi muraba akavuro, ndabibona ntabwo mwivumagura. Iyo hari igihangano mbagejejeho, mpita mbona koko ko ndi kumwe n'abantu, mpita mbona koko ndi kumwe n'ab'agaciro, mpita mbona ko ndi kumwe n'abazirikanyi, abamenyi. Byose ndabibashimira, byose ni mwebwe, kuva kuri subscribe imwe kugeza kuri subscribe 100, subscribe 200, subscribe 300, subscribe 400, 500, 600, 700, 800, 900. Byanze bikunze abantu 900 ni ikigaragaza ko ari urukundo muhaye umuntu, mwamweretse umuntu rw'akataraboneka. Ndabashimiye rero mbikuye ku mutima, ndetse kandi intego irakomeje: bazagere no ku 1000, bazagere no ku 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 100,000 bizuzure binarenge, na miliyoni tuzayigereho. Kandi kuri gahunda yo kuvuga ngo umuco nyarwanda wande, wagagaze, kandi koko ugabe amashami. Ni byiza cyane rero. Ndabizi hari abantu bakiri kwibaza bati: "Ese gahunda ubundi y'uru rubuga cyangwa se iyi channel ya MC Rubangukana Bigwi ni iyihe?" Nta yindi, ni ugusigasira umuco nyarwanda kugira ngo utazacika ugaca cyangwa se ugatora ico. Niyo mpamvu tuba twavuze tutireka twoye kugenda tuvanga amakuru n'amakuru, ahubwo dufate ay'ibanze cyangwa se uyu muco nyarwanda, kugira ngo uzabashe nibura n'abazadukomokaho nabo bazasange koko ubukombe bw'uyu muco, bazasange bimeze nka wa mugani bavuga ngo: "Uyu mugani nguciriye, dore nguziritse ahangaha, nawe nushaka kuwucira undi muntu uzawuziture." Uyu muco rero nawo reka tuwugire nkawo, ariko ntuzabe nka wa mugani bajye babyumva gutyo gusa, ahubwo uzajya agera kuri channel ya MC Rubangukana Bigwi ajya ahita avuga ati: "Ahangaha ni kwa bene u Rwanda koko." Ahasange indirimbo gakondo, ahasange. Imivugo myiza cyane, inganzo yayo, avuga ati ahangaha ni iwabo wabyo. Ndetse kandi nakomeza arebe, asange hari indi nganzo nanone y'indirimbo nziza. Ndetse nareba asange hari inganzo y'amazina y'inka, avuga ati ariko uzi ko inganzo y'amazina y'inka na kera kose yahozeho. Biba ari ibintu byiza cyane rero, ni ibintu byo kwishimirwa. Ubundi nta gakondo nta nkomoko, tuba tugomba kubyishimira, ndetse tuba tugomba gusigasira uyu muco nyarwanda. Ntabwo twifuza ko uyu muco wacu wacika, ntabwo twifuza ko uyu muco wacu wacuya, ntabwo twifuza ko uyu muco wacu watora ico, ahubwo dukeneye ko ukura, dukeneye ko ukura, ndetse n'abazadukomokaho bakazasanga uyu muco wacu koko urambye, kandi koko uhari, kandi koko uyu muco wacu utwizihiye. Reka mbashimire rero. Ndetse ubwo hari n'abantu baba bafite byinshi bagombye kudusangiza, mwakagombye kuvuga muti Rubangukana Bigwi, uzaduhe nomero yawe y'inziramugozi y'impamagara kure, kugira ngo tubashe kukwandikira tukumenyeshe ko dushaka gukorana ibiganiro nawe. Ego rero, abo ngabo rero namwe, hasi ya kino kiganiro nkimara kukishyiraho, murareba hano hasi, murebeho, nta kibazo, niho nimero nazishyize. Yego, niho nimero nahise nzishyira. Munyandikire, mumbwire muti Rubangukana Bigwi, dukeneye gukorana nawe ibiganiro, dukeneye kugufasha gukomeza gusigasira umuco nyarwanda, dukeneye kugufasha gukomeza kwivugira neza amazina y'inka. Ubundi hari abantu batazi ko abantu tuvuga amazina y'inka, ahubwo ugasanga uwo muntu arimo aravuga ngo uriya muntu ngo avugire inka. Oya, ubundi mu Kinyarwanda tuzi ko kuvuga k'umuntu ni ukuvuga, kuvuga kw'inka ni ukwabira. Ubwo sinzi niba wenda umuntu ugiye kuvuga, kuvugira inka, ubwo yajya mu cyimbo cyayo akayabirira, ukajya mu cyimbo cyayo, ibyo yakavuze ukabivuga. Oya, twebwe icyo dukora tuzivuga amazina. Twe tuvuga inka amazina. Uti kuvuga amazina inka rero ni ukugira gute? Ni ukuzitabisha mu bihamagaro byazo, ukazihamagara zikakwitaba. Ni ukuzitandukanya n'izindi mu mazina yazo. Buriya nazo ziba zifite amazina yazo, kandi ziba ziyazi neza, zarayatoye, mbega zarayafashe mu mitwe yazo, ziyazi nazo, ku buryo rwose usanga uwo muco zarawutoye, ukavuga uti izi ngizi zaratojwe. Mboneraho gusuhuza cyane cyane abantu muherereye hariya i Nyanza, i Nyanza mu Rukari, iwabo w'inka, iwabo w'inyambo, Rwabami, ku muco gakondo hariya naho, abantu baho namwe mbakunda kubi cyane. Aho ni ahantu hafite amateka menshi cyane ku muco nyarwanda, by'umwihariko ku Rwanda, ni Rwabami. Turabakunda cyane rwose, ni ukuri mwumve ko Rubangukana Bigwi mbakeje kandi ndabashimiye. Ndetse n'abandi bantu, abantu bari hariya mu Mutara w'Indorwa, namwe ndabasuhuje cyane, mbaheteye ibiganza byombi. Namwe umuco muwukomeyeho cyane. Niko ye, abantu baho ngaho mu Mutara, muracyanywa amata? Ese ababyeyi baracyanywera mu byansi byitiye? Namwe ndabasuhuje cyane, mugira amata meza cyane aryoshye. Ni ukuri mbaheteye ibiganza byombi, mwumve ko mbahaye yambu yambu, ariko atari nk'imwe yo kwa Rukara rwa Bishingwe yamburaga inka n'abana, ahubwo mwumve ko ari yambu yo ku ntaho y'amahoro. Yego, ndabasuhuje rero. Ntabwo ari mwebwe mwenyine, hari abantu bari hano mu Bugesera, abantu bari hariya mu Bunyambiriri, ubwo mu Bufundu, Induga yose, Induga ngari, harimo Uruhango, harimo Inyanza, harimo uturere turi hano rwose tugize Induga. Ubwo muhita mutwumva vuba, ubwo mukumva Ubunyambiriri, ubwo mukumva abantu bari mu Gisovu, tukavuga abantu bari Ubwanacyambwe, abantu bari Ubwanamukari, abantu bari hariya rwose ku mukandara w'igihugu ku Birunga hano, ubwo mwese namwe nabahita ibiganza byombi. ndetse no mu bindi bice by'u Rwanda ntabashe kurondora. Mwese mwumve ko Rubanguka Ndabigwi mbasuhuje cyane, mwumve ko kandi mbizihiye, kandi koko mwizihire umuco nyarwanda. Ni ukuri ndabakunda cyane, kandi uyu muco tugomba kuwusigasira koko bya nyabyo, bitari ukwijijisha, ndetse kandi bitari kwikiza, ahubwo kugira ngo abazaza batugana, abazadukomokaho bazasange uyu muco wacu, uyu murage musekuru umunyarwanda ukomeje kwagagaza ndetse no kugaba amashami. Yego rero, mbonereho kandi gusuhuza abasizi. Hari abasizi dukunda cyane, barimo umusizi Murekatete Claudine, barimo kandi umusizi Sekarama Theogene, barimo kandi umusizi Junior Rumaga. Mwese ndabakunda cyane. Ntabwo nareka kandi gusuhuza mama wacu Cecile Kayirebwa, nawe turagukunda cyane. Mbonereho kandi no gusuhuza umusizi, umutaramyi byahamye, intore twemera cyane, tukunda kandi twese koko, Masamba Intore, nawe turagukeje, wumve ko naguheteye ibiganza byombi cyane. I Nyaruguru bizihirwe, kandi abantu bari i Nyaruguru y'Abarinda n'Abarindangwe, ubwo bumve ko Rubanguka Ndabigwi nabaheteye ibiganza byombi. Ego rero, ntabwo ari bo bonyine kandi, Cyusa, umuririmbyi Cyusa, nawe wumve ko ntagusize, wumve ko naguheteye ibiganza byombi, ndetse n'abandi bataramyi bagaragara mu bindi bihangano ariko ubona ko bakunda u Rwanda, ubwo namwe mwese nabaheteye ibiganza byombi. Ubwo abandi bahanzi mwese mwese mugiye muri mu bindi bihangano, mwumve ko Rubanguka Bigwi mfashe uyu mwanya kugira ngo mbashimire cyane, mwumve ko mbaheteye ibiganza byombi, twizihirwe kandi twizihirane. Njyewe ndi MC Rubanguka Bigwi. Ukeneye ko dutaramana mu mazina y'inka, ukeneye ko dutaramana mu bisigo, ibihozo by'abageni, indirimbo, ukeneye ko dutaramana rwose nk'umutahira mu mazina y'inka, umusangiza w'amagambo, ukeneye ba bakobwa beza cyane, beza cyane rwose, bazi kuririmbira abageni, bazi kuvuga imivugo, reba kuri iriya nimero iri hasi hariya, hasi hariya rwose, ubundi umpamagara umbwira uti: "Rubanguka Bigwi, ndashaka ko dutaramana, ndashaka ko twizihirana." Nanjye nzakwizihira, impamo y'Imana do, ndakurahiye, nanjye nzakwizihira kandi nzakwizihiriza ibyawe. Ni ukuri mumpamagare muri benshi, ntabwo ari njye gusa, mfite abandi basangiza b'amagambo b'igikundiro, bazi gutarama bakizihirwa, bazi gutarama u Rwanda. Mfite abatahira benshi cyane bazi kwizihirwa, mfite amatorero menshi cyane, abasore rwose ubona ko bazi kwikora mu mitana bakibwira abatanaza, abasore bazi gukirimbanya umubyimba, ukumva Umurundi, ukumva umurindi uva mu mirundi yabo. Abo bose barahari kugira ngo babataramire, ndabafite bose, bitwa bene Rubangukana Bigwi. Amahoro rero, reka mbashimire, mbibutsa gukomeza gukora like, subscribe, share ndetse na comment. Nari MC Rubangukana Bigwi, ninjye wari kuganira namwe, ninjye wari uri guhuza imigambi namwe. Ubundi hasigaye mureke dukore ibindi, tunasenge Imana niyibigena. Amahoro rero.